Kwirebera icyana. Reka ye. Nuko kabisa umuntu turahurira nk'aya marira nkaba Not bad. Urashize none. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bari. Cyana ndagiye. Chéri, biteze meze neza. Iratekanye, none se azakwirongorera? Kuri mwiza, ariko ikibazo. None se ni gute abandwanyarwanya ntibazakwirongorera? Nzakureka. Ntabwo nzi ibibazo mufitanye, ariko njye ndagukunda, urabizi. Ibyo ndabyumva ko nkunda, ahubwo se ni iki gituma musaza wawe atankunda? Uranze uratunaniye. Reka ye. Ni gute usigaye ukundana n'imbwa ngo ni rweza, ubona mu ikote rimwe utajya uhindura ipantaro? Ibi bintu ni ibiki? Uyu musaza wanjye. Umva, reka mbanze nkubwire, ndavuze ngo mbare rimwe mubona mu rugo. Tugende tujye kubiganirira. Ca hano ahubwo. Karura se nyine kuba ari mushiki Reka wawe se? mbanze nkubwire, nagukubitira kuri mushiki Uyu wawe. musaza wanjye. Reka mbanze. Tugende tubibone. Ndakwiyanga. Wari ukwimye ibishyimbo abakurinze imisozi sogosherana mushiki wawe, ubwo ubonye ko ari we mwiza. Ngewe rwese ntabwo nabura abakobwa bankunda. Jyana, jyana, atavuze mu rutoki ni amashara. Twara. Yesu! Ngegera, jyana akibura buryo yajya uhwininiwe ngo nawe za bashiki bawe bafite amaguru nk'ay'inyoni yo muri Nyungwe, none ngo uri na za bakobwa aya none. Yamaze niba abikora. Njyewe njye ukunda umuntu ntabwo ndebera ku myenda yambaye. Nagucishamo urushyi. Nushaka urunkubite, ariko rugahise amadomo. Ubundi Ntabwo mama namureba. yakubujije ryari? Zakubwiye ko utari wuzuza imyaka? Iby'imyaka ntabwo bindeba. Ntabwo. Iby'imyaka ntabwo bindeba. Ngaho rero reka nkubwire, rekana n'iriya mbwa ngo ni rwesa, kuko nta kintu yazakumarira, ahubwo yakwicira Aho ubuzima kugira ngo bwawe. ndeke rwese amadongo, wowe musaza wanjye umwe wenyine ngira, nakureka. Rero reka mbanze nkubwire, nimba ari ibyo ngibyo wifuza nabiguha, ariko mbere y'uko ugenda nabanza nagucishamo, nabanza nakwihirira agasomo. Mbere yo kunkubita urwo rushyi, wajya kuri unkubita, ariko waba wapfuye. Sawa, ntacyo bitwaye, niza guhura na mama ndaza kuza kubimubwira. Uze kubimubwira, ahubwo usanga. Kinashaka n'ubundi. Ndabanza cyakora n'ibyo. Indabanza. Njyewe. Warasaze ariko. Ndabanza. Nta mwana usigaye aravoma atuza sha, ibi bintu twagiye. Umwana se ari gukina? Twagiye. Se Kina. umwana. Ndabanza kina. Ubu nari nakwitanze ngo ndabanza, ubwo ndashyiramo tubiri. Akushyizemo tubiri nkande? Kina, kina se vuba vuba. Igitego itora. Aho wabonye nanjye igitego sha, kina vuba vuba. Igitego itora. Ndubanye. Ndacyakora. Kuko ukuyemo abiri mani. Eka bakura bari. Gabanya itiku, gabanya itiku, gabanya itiku. Uvugishije. Akasi kakagabo wa. Dore sha, na rya deni ryanjye ndimo, dore nkuboneye hafi. Njyewe musore mwiza nka Rwesa, njyewe nkura imideli? Rwesa, Rwesa. None se wirengagije ideni ryanjye undi? Ideni? Ibi ni ibiki Abanyarwanda? Undimo ideni nyine. Ideni riva he rijya he? Wimenyera. None uje uturutse hariya, sinzi nk'iyo uturutse nk'ikimanuka, uraza uca mu bintu byacu urabyangiriza, none ni no kukwishyuza ideni ryanjye ntunyishyura mu karita. Mpereza ahubwo, zamura, zamura. Se kano kabwakazi ko kari kuvuga? Zamura, zamura ideni ryanjye. Ajya nangaho ubundi muri byose? Ni 500. Ndekura nkwishyure. Wakirukanka nk'ubushize. Wakirukanka nk'ubushize. Se watanga kwishyura? Turiruka paka no mu cyumba cya nyoko. Sawa. Zamura, zamura. Mwishyure. Zamura nyishyura. Mwishyure. Mbwire, kambwire kode yako cyangwa nimero yako. 079. 07. Nako ni 078. 078. Nako nitigo nari nibeshye, 072. Se waretse kuncanga ukamenya kwishyura? Gabanya amagambo sha. Siri Nitigo. kutuburanya. Kandi ntiwongere kunkanga. Kutuburanya. Ubwo nongera kunkanga ndakunyuza mu rugo. Zamura. Hari igihe yagukora nk'iby'ubushize. 07. 3. 073. Nako nitigo. 072. 9. 9. 8. 7. 10. 10. 9. 9. Ngo ndekura kuri 500. Yaje se? Yaje kazana amagara mu maso. Ko nta SMS ndumva? Se watuje ukareba? Ndakuvuna, shaka ndebe muri SMS, ndebe muri SMS. Wabona ahise. Wewe urirutse. Aragiye. Vuga kagiye katanyishyuye mushiki, urareba. Akagabo kambeshye koko, mana yanjye, mushiki, urareba kariya kagabo. Sinabikubwiye. Harya ngo bakita ngo iki? Niba ari Rwesa rwokesa amadobo. Ni Rwesa nk'izina rye pe, arangiye arancitse uyu munsi. Sinari nakubwiye ngo mukubite nk'ingumi, ubu ntabwo uba wishimiye. Kubita ingumi nk'agakubita iryinyo. Ntabwo mbabwira ni mwumve. Nitwongera guhura. Uretse uzaba ureba ibintu bizaba. Uzaba ureba ibintu bizaba. Rero si ka kagabo. Iyi niko. Ni ka kagabo. Ko undi kari akagabo. Ariko reka mbabaze. Namwe mugiye kujya mumfatiraho furi nk'abandi bose. Erega ibyo tugufatiraho ni nibyo ushingiye kuki? Nshingiye ku myitwarire yawe n'ibikorwa. Gatwara imbaba mu menyo cyangwa utware rwa gakota. Kirukanka uvuye bwera mvura katsindwa n'Imana. Mbonye nirukanka duhuriye he? Nagusubiye hariya wirukanka. Hariya niko imvura yari igiye kugwa. Imvura. Izuba riri kuva ryacanye ngo imvura yari igiye kugwa. Gacanirwa mu gatebe washinzewe. Urandebe. Izuba riracanye nyine. Nyuma naruka ko kongeyemo. Zicaniye. Zicaniye hano ahubwo we imvura iguye. Imvura iguye kuri wa musozi wa bwera mvura. Andebe. Ahubwo mubure gukina ubwo mukina ngo burimo ngo dera Rwesa na bene wanyu. Andebe. Mubure ubundi mwamo mukina ibi. Ariko nta kuntu mwanyigisha nanjye nkiga gukina. Basi reka wowe twikine. Reka ye. Atamwigisha wowe. Turi kubikora nabi. Ndi kubikora nabi. Ukiri urabona mwakinana dore uko kimeze. Uko kimeze wasomeze kamera nka nyiraho. Meze neza. Mikaka ya. Wajyanga ishati nawe pesi igira. Kiba kirukanka cyanitse umuda. Niga nirukanka nanitse umuda wowe wambaye undusha iki? Nkurusha byinshi. Undusha byinshi nk'ibiki? Byinshi cyane ahubwo utanatekereza. Utanabara. Aho kugira ngo mbyukirwa n'imyaku nabyukanye namwe mundamukire nk'imyaku. Ewana reka nigende. Wotera umwaku. Gaterwa amabuye. Utera umwaku. Shigenda. Nanatubihirije.